Nk'ibisanzwe iyi ni groupe Rumuri, ikaba yabateguriye umukino witwa Ingaruka y'Icyaha. Mukurikire umukino. Mana yanjye, umwana wawe usobanura kubona minerivare ni ikibazo. Mana Chantal, mwana wanjye. Karame mama. Ntabwo urarangiza kwitegura? Ndimo ndarangiza, narinje. Ese mama, warubonye ntatinzira? Wahatinze maze umwana wawe gutinda. Yesu nashimwe cyane. Ahimbaza. Shyamba, reka mubwire, ibikoresho ntabwo byuzuye byose, ariko upfa kujyana. Ihangane, urabizi ntabwo umeze, ubizi. Imana ikakubwira kubera ko dusenga Imana, nzasanga byarahindutse. Ndabizi, nanjye nzagenda nige kandi nzakurikira amasomo yanjye. Urabizi ko ntabwo mama ikagukunda. Mana, ndagukunda, ndagukunda cyane, kandi ntuzagire ngo mama wanjye nubwo papa adahari rwose. Urawishe, uranabaye, ariko nta kibazo, ndabaye. Kuko Imana ampaye gutsinda, umva ntabwo dukoze isoni, ndabishoboye. Mwana wanjye rero, ugiye uzibare. Imana nzakwigiraho, uzabere umubyeyi mwiza. Urumva? Kandi urabona iyi jipo wambaye, urayibona? Yaramenetse, yaramenetse. Humura, ntabwo ntacyo nzayikora. Uko nayiguhaye rero ariko uzayigarura, uzagenda ngo wigire akanyamugi wabura ubusa. Rero ntabwo uzakojeje Imana isoni. Oya, nzagerageza mama. Mwana wanjye. Ariko mama, ujye unsengera. Reka mubwire, Bibiliya yanjye nubwo ubona ishaje, nagerageje kugurisha ka gatoki. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana yakwigishije. Imana. Genda uzakajya ujya ugasoma, ugafata neza. Oya, mugiye no kubona umuhanuzi uhanura amahanga. Wumvise uriya mugabo wavuze akaradiyo kanjye gahora ku muzimu. Nanjye Bibiliya nzayibona. Bibiliya yawe Umutima. ntikabure. Ni ukuri. Mwana wanjye rero, se udufaranga mfite ni duke, ariko ntabwo nakishimira ko ugenda mu bifuza. Mama, urabizi ko ntakugora, ibiboneka byose nta kibazo. Umva. Kandi gira vuba, nakerewe. Ubu ngubu abana bansize tujyana. Mfite hano 2000, urumva? Ubwo nanjye nzihera muri sinzabigenza. Ma, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Ntegereje 1000. Aho merekeza rero. Buri ya makaye yasagutse, ubundi uzagira urugendo No rwiza. kugura amakaramu y'umukara nayo. Ese abantu badasenga ubundi babayeho bate? Nanjye wumva byibaza kweri. Reba, kuva na sari kwigana primaire, secondaire. Atarabanza tugiye kwigana. Kaminuza tuzayigana, ariko hari akaririmbo nyine kavuga ngo icyo wabuze kigumaho, imyaka n'imyaka igashira, hari umuntu ngubeshye. Ndi kubona na Chantal aje. Yego, ko noneho ntawashimye. Yesu nashimwe. Chantal, amakuru? Nahimbazwe cyane. Ndetse ndashima Imana. Rero umeze uteze? Amasomo ari kugenda ndetse. Ese ko twari twakubuze, waragiye? Nari ndimo kwiga, imibare yabaye myinshi cyane. Ese niba kwiga bibagirwa ko hari repetisiyo zo korali, ukibagirwa, ukirengagiza? Kandi ngo niwe kibabara ngandurira nawe. Rero ntabwo ari ukwirengagiza, ariko ayi, Imana ni nziza, ntakizi kuririmba ukajya mu kigo. Kandi ni nziza cyane. Amen. Haleluya. Noneho mureke mbabwire, sibyo? Njyewe hari ahantu ngiye, rero mukomeze musenge. Cyakoze mureke mbabwire, byageze ko abanyamasengesho n'umumaro, kandi Imana izatugirira neza. Yesu urashimwe cyane. Uzi ko ijya natwe se yavuganye nawe. Ariko mureke mbabwire, ni Imana yakoze, twari dukwiye mu cyaro firiya ubu ngubu. Cyane, none twiga umwanya tumeze neza. Barakeye, ariko Imana ishimwe. Njye mumfashe mbanze ngende mubanguke rero. Wibuke ko uyu munsi hari gahunda yo kurepeta Imana korali. ishimwe cyane. Hano ufite amasengesho. Haleluya, tugende Banaza turakomezanya. Ntari. Inyubako. Ubuzima. Kirakura cyane. Ariko iyo five yaje, urayibona? Fata gute? Ba. Ese wowe umeze bite? Nanjye ni bo fresh man, ubuzima ko wabuze. Aho nabuze mwana, ubuse urugendo. Gukiza no kumbwira ngo ujye gushira ibyaha, level three yaje, ntabwo ubona ukuntu imeze. Level three, ubwo ndaza bakubwira wowe. Reka kagira inkuru. Aya, uretse gato, uretse witangira gusubira, uretse gato. Yabwira. Aya, ufite inkuru, ariko we tuzi. Reka twagiye. Uretse rero mubwire. Hari akana nabonye, kumva ahubwo uretse gato, uretse gato. We. Si uko nkawe. Ikigutiyo kijya kuragara mani. Si ikimenyetso. None se kuba ari ikigutiya bibuza ko ari mwiza? Cya kiguti. Umva se, ariko sinayoboka hejuru mu kazi. Ntiwibuka se wowe? Ntiwibuka cyane. Nsigaye ndi kuri level nziza. Umva se wowe, ntarebe dukomeze, ahubwo ukawenda ari porote nshaka kuvugisha, tugende nzakubwira. Kiriya kiguti. Umva, kigute sabita ko mwahawe. Ngabwije. Umva se wowe, ubwo kwa kangahe? Kwa gatanu? Ubizi witera imbabara subiza uko witera ukaba Si uri inshuti yanjye se? Gusa nabikorera nyine nk'iciye yanjye. Kandi utazacika. Ntabwo uzatinda, ariko Twagiye. nta kibazo, ariko noneho barahereye cyane ikintu cyacu baraye, noneho kizanyumva baraye, ariko si ubundi wahamagara mbere akaza tukavugana, ukamubwira ko umuntu yari irimo atagiye. Rero nta n'amahirwe mfite ra, ntazi nabuze 100 kuri. Yes man. Umva se ubwire, bro. Yes. Waje nkakubwira se bari ko mukiri. Wanshaka se? Ya, aho kuva. Nkuko si waza ndakuze mutacyane. Oya oya, bantuza, ariko nta kibazo. Okay. Umva se. Hari ikiniga kiregereje ahantu. Umva se, byari binakubwiye intege da inshuti cyacyara, nta kibazo. Umva mfite ukamufasha. Nta kibazo, wararaye wararaye. Ese shari, nakuboneye igiporoti, ahubwo sinzi ko kiri buvemo, abyemera se? Ese wowe, ibintu wanyambitse uzi ko ni umurokore? Ese murokore niko biri kwambara ikigutiya umuntu agatatsatinze. Ariko n'ubundi ndabona asa neza. Nyine nkaho. Ahubwo ubu ndabona turi kuri rimwe, ubwo noneho byagenda neza. Ese ko ndabona ubihunza kandi niba wabwiye ngo nze ntaho? Ese ubundi bijyanye hagati? Ese wabwiye ahantu njyana? Ikiniga gikurwaye ikidage. Kiniga? Kubera. Ese mashini umeze neza? Ijambo kubera. Ni mwiza, ndashima. Basi kagendere nyine kumwe winanirwa. Ikibazo rero guhutsa ntahe umukunzi yawe? Ni meza. Umeze neza? Ndashima. Njyewe banyita Pazo, rero niga five mwese witwa? Nanjye nitwa Shani, ndi umunyeshuri mushya cyane mu kigo. Umusore wadaye ikaze mu kigo cyacu. Murakoze cyane. Mwese wiga iki? Waje kwiga iki? Naje kwiga amashanyarazi. Ndumva ari naho nanjye nako sister wanjye muto. Okay, ese niba wambwira ngo nze kureba? Ya, iki ntabwo nta ni njyewe. None se ibyo baba bamusanze mugiye muri répétition, wambwira niba nawe uri umuririmbyi? Répétition ntabwo waza no kuyijyamo ntabikaze. Ngaho mbwira nasanze. Rero urebye nagutinde nyine ufite n'izindi gahunda. Urebye kwa gatatu hari ahantu waciyeho kabisa, mbona sinzi ukuntu reaction zanjye zabaye tu. Sawa sawa, gucaho kugira reaction. Ariko nyine nawe urabyumva tu, cyangwa se reka rero kujyana kuri mistake ni ukwigira ko wenda gukunda kandi kwishima. Ubundi waramunze. Cyane. Murakoze cyane. Noneho nyine reka mbanze ko tugenda umerekeze, ariko nyine mbanza kujya muri répétition, ubwo tuzaza gusubiza utaha. Nta kibazo tu. Kandi nyine urakoze. Nta kibazo. Thank you. Ese twakire ntabwo tumaze tugure kugenda. Cyakoze bw'ibihe ariko rero ntisobanukirwe. Sibwo harare noneho atoroshye. Ibyo babikora biradutangaza, n'uwabimenya uko biri, ariko ibyo mvindu iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye. Shantara. Noneho Shantara nkaho zirota nanjye ariko none nzuzanya bitangaza. Washaka gusubiza se? Washantara. Icyo numva nakijije. Buriya Shantara. Amavuta, amavuta. None se mbwira. Mbwira akantu keza umusanzu wawe, umusanzu nanjye ndabakumbuje ndabwo ibibamisha byose mu biki. Mbese Shantara wiseriye? Aha akari kibazo undi munsi izina Shantara ndakimute ni hahandi cya kintu, sibyo? Ubu nabaye imigani, si inshuti si ufite, noneho nsigaye nitwa Shani. Shani, bisubiremo Shani. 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 Iryo zina riko ryumva ngo Shani. Shani. Ubuse mu cyaro mama wawe yabazi ko witwa Shani cyangwa Shantara. Niyo bikaguhinduka ukagumana iby'Imana yaguhaye. Ko si ubwo bamubwira iki nitwa Shani, ahubwo nitwa bamubwira ikindi kintu, sibyo? Urabona wa musisita witwa Fara, uramubona? Urabona ufite ikibazo cy'umugoroba. None se ibyo Ahubwo mu musenga Imana gukorera imisengere. Ese Shani kuko Aha akira amafaranga ariko twe kubivuga reka. Byatangira kuza kajya kwita Shani, aha nuko Ariko Shantara seriye. Ukuri Si ukuri. Ibintu urimo. Kenshi sinakunda noneho rero mbabwire nawe icyo ndi kugira ngo mbabwire, bamusengere akantu agiyemo kayatunganya, ko niba bafite umuriro mwinshi mufashe mbe bacitse ndagarutse. Bashobora ko dufite umuntu Urye neza kandi usenge neza cyane. Dufite n'umuntu mwinshi. Dufite ibintu mwinshi igitero, ese wasobanuriye igitero tubona icyo ni iki? N'ikibazo ibiro njyewe mbibona gutyo Mana yanjye. Ubwo ntawe yari tujye gusenga ibyo Imana hari icyo yakora ikamugarura. Ariko nawe amakuru y'igipiroti mu bihe byawe. Ntitujye gusobanuza. Iby'ipiroti bigira Mana yanjye. Cyane cyane cyo cy'ubu. Urabizi, urabizi noneho. Bwira se. Cyane cyane no kutabizi. Naciyemo se. Wa munsi wa Cyane usigaye wici. Rwose. Usigaye uteretse umurokore ukamurambika hasi. Si urakoresha aya, ntabwo ibyo ni icyumweru. Ese Mana, usigaye Nkubwire rero. nawe wajya wamunuka. Cyagihe wa munsi ugenda gukora dina, numva naragiye ndamwemeza ewana, none inshuro sinzamuheza. Akira rero. Ahubwo Noneho hakiri gushya. Gusa se gusa ahubwo kandi Ubona wanasanga yakiriye. Sufata n'umunsi w'ubwo aramansa tuhe. Abantu usigaye wibeta ku bintu byose aho ngaho. Ikizi. Kwiga fayiro si ikintu koko. Amafaranga ni iya mbere ababyumva. Ngaho yabwira. Yizere ko utari mu bundi naho mwamaze gushora mu bintu rwose nyine ufite telefone. Peteroli ubwo ndamutegereje. Uramutegereje. Ndamutegereje. Cyiza nyine turangi. Arebe turasubira. Ukajya winanirwa muri dance. Ubwo urumva byabo ntabwo icyaha kiraza. Ubuzima bumaze kuryoha, reka bwabonye ariko mama amenye ko umeze gutya. Cyangwa se yarabikoze. Chérie, umeze ute? Meze neza, ndakomeye. Njye nari naniwe, kanicare. Umeze ute se wowe? Ubwiyemeze. Meze neza. Kumva ari uburyohe. Na weekend iraryoshye ndi kumwe nawe. Barahita ntabwo yavuze ngo Ni ibisanzwe cyane. Ibyo bisigaye biriho bigezweho. Amaze ntabwo ujya kurepetara. Tuba turi kumwe ukanga ibintu by'amarepetisiyo, please. But ujye wumva ko ngukunda, I love you so much. Byatari kabisa, nanjye ndagukunda, urabizi. None se ubu ntabwo twajya muri Aka kazi ko gahagije hatari, ukwirirwa umuntu akegera byuki. Ntabwo tuje cyane ariko rero Ntabwo biba byoroshye. Abanimateri cyangwa animatrice baba babizi ko Ko no guca itanu kugira uti Nta kibazo cyane, ibyaha by'agaciro. Shaka, simbyumva, ibi ni ibiki ndimo ndabona? Ibyo tu Iri joro mwari muri mu biki, muri mu mwijima? Animatrice, twari turi kuganira. Nta soni, abaganira baganira mu mwijima? Animatrice, Oya. mbabazi. Ntabwo mwabyumva. Animatrice, please. Patri, nawe ndarinze. Ariko twari turi kuganira, nta kintu twakoze. We, nta kuganira mu mwijima. Duhurire kuri biro yanjye, musohoke, musohoke, duhurire kuri biro. Ibi ni ibiki?